kirabiranya ya kikakugira azakoreho ryo zina rero rya kirabiranya nimba afite umuntu kirabiranya uzi ibintu ikora uzi kirabiranya igeze mu tsina zo mu Rwanda karda ngo ni Samusundi ubwiryo nizina ukifata kwita Samusundi ngo kirabiranya abanyarwanda bose nuko bagomba kuryoherwa nibyo babonye ati muryoherwe nibyo mwabonye babwire ngo baryoherwe nibyo babonye kandi birinde umunana umuntu abameze nk'uwapfuye ahagaze ariko ni iterambere nta terambere ryo kwica abandi bantu gerageza aho ndongera gupfa gusenga mpumirije umuntu wanywe ijininde mumeze mute bantu banje ndabakunda cyane uyu ni umuhungu wanyu Kennedy nta yindi ni televiziyo bita Sano TV umeze neza ndabizi niba utameze neza ndagukomeza ndakubwira gukomeza kwihanganira ubuzima bwa ribwo bwose urimo nkubwire ngo ukomeze ushikame kandi ntucike intege kuko uzagera aho ushaka kugera hose kuko Imana irakuzi kandi hari ibyizi guteganyiriza twikomereza rero uyu munsi bimeze bite uyu munsi tugiye kureba umuntu bita Patrick wakoranye indirimbo na Clarisse Karasira benshi muramuzi mwese wa mugaburiri ibintu bimeze nk'ibyo ngibyo tugiye ahantu bita Irusine na hano kure twababwiye ko kuri Sano TV nta makuru muzigira mutuburana abatumirwaho baba bari hose waho waba ufite ubuhamya uri hose tugomba kuzakugeraho siwe matamata urumva uyu munsi rero reka mbanze mfate umumotari tugende tugere ahantu bita Irusine tugiye kureba umuntu bita Patrick uyu munsi twamubwiye ko tugomba kumusura tuganire nawe abagezeho byinshi ariko ndakwifuriza gukomeza kube wowe kandi ukomeze gushikama motari meze bite biracamo amahoro ni meza ma sanitize ese kunera alcohol none se iyi ni sanitize karayo nayo koronira pfa ngo koronira pfa umugabo murumva ibi binazabishobora tugomba gukora ibintu byinshi kandi byinshi cyane uyu mwaka kandi tugomba kubana namwe uyu munsi reka dukora akazi tuzamuka nababwiye ngo tugiye kureba umuntu bita Patrick uyu munsi nababwiye ko dufite urugendo runini muri iyi minsi tugomba kuzamuka nta kumanuka guhari twebwe turazamuka tugeze ahantu Patrick yatubwiye ewana n'urugendo runini ni imisozi yatubwiye ahantu ariko ntago ari kutwita abatelefone turacyagerageza muri makeya ahantu tuhamaza akazuba do ni kwa kundi turacyamuhamagara kugira ngo turebe ko tumufatisha telefone ye ntabwo iri gucamo Niko, salamu. Mani, mwaretse nk'abayoboza se. Bimeze bite mota nago muhanda twawuciye ahubwo twayobye. Nago tuzongera kuyoba. Bimeze bite se? Bimeze bite? Ndakubona urahangaha ibi ni ibiki se? Nakajerekana. Umeze ute se? Twari turimo turayoboza. Ndi umunyamakuru nitwa Kennedy nkaba nkorera televiziyo yitwa Sano TV. Salama G. Bimeze neza. Umva turacyari kugira ngo tuganire n'aba bantu turehe ko batuyoboza tukubabaza Patrick batakubwira ngo ba Patrick ni benshi hano ariko nta kundi bisaba kwihangana turihangana ukora sport ngo dukubitira aga sport turebe aga sport kamwe kihuse rose iyo ni sport urashaka kira kahe kandi nyine ntago yari sport ibyo nange nahita mbikora vuba vuba okay nawe reka ngushyira we dukubitira aga sport ubu dukorera show turebe umuhungu agiye kutwereka sport ngo agiye kutwereka n'abasore musore buryo urabasha wese buriya ntabwo ngiye nakigerereje fasha nkwere gerageza uracyakeneye amasomo Man, ibintu bisaba kwihangana kabisa. Uracyakeneye kwiga bro. Managura wa mugabo. Uracyakeneye kwiga. Man, none se bira bintu bikoze gute? Miriya. Ah, umwishuka man. Wese umuntu tugiye gusura. Umuntu tugiye gusura atamugeraho nsagurutse man. Bro, Imana mfite zo nyinshi gusa njanjye. Ariko itari ibunsabe nange kuyikora ngo mvunike. Ngeza nko kuba na Na kintu tuntu twa comedy. Aha, ngiye kukunyurizaho gato mu byonzi. Gerekambe ngiye
Eh uragiye ngaho gira akajambo kamubwira abanyarwanda badukuriki abanyarwanda bose nuko bagomba kuryoherwa nibyo babonye ati muryoherwe nibyo mwabonye eh babwire ngo baryoherwe nibyo babonye kandi birinde umunabi birinde umunabi ako karo mwakumvisera okay mota urakoze cyane eh so rero bajama nubwo mvunitsemo hano sibyo ndagira ngo mungeze kwa Patrick tuhagere tumusure twabimubwiye ko turi mu musura hari ashobora umuriro kuba wamushiranye mwadufasha tukagerayo hola hola babantu batubwiye ko bagiye kudufasha nubwo mvunitse ntakundi bibaho mu buzima ni nyine nokwigana gukora ibyo udashoboye kandi bisaba kugenda gake gake reka twubube ni kwa kundi twizamukira ni he turacaye eh hano turazamuka muraho muraho neza muraho neza naho no amakuru amakuru murabaye he noneho murabaye eh turabi kigali turutse kuri Sano TV Sano TV Sano TV ni igitangaza makuru cyaje gishyashya eh ni gishyashya ariko burya ngo nta kintu gishya kiba ndimo ndakora isuku niyo mpamvu nanze gufata mikoro eh yego amakuru se amakuru ni uri hangana tugusanze uri mu mirimo mu mirimo sikunde baguye byagenze bi. Ase ubwo tubibonye gute. Nari ndimo ndabigutsimba kugira ngo utabibona none urabibonye. Ngeze hari hepfo twabanje kuguhamagara telefone yawe yanga gucamo. Yanze gucamo ewana ubwo mba muwe n'abahungu tuba turaganiriyeho gatoye. Tumaze kuganira umwe abakoza akantu k'inyuma gutya ka sport. Nanjye nk'umusore ndijajara ngo isoni zitanyica hafa aho hari umukobwa. Tera siporo. Nera siporo ibimbaye. Umunyamakuru wa tera siporo. Ibimbayeho nakumira. Ujya muri car free zone. Eh? Muri car free harya ni car free. Ni muri car free day. Car free day. Ntuzi ubuko kurinze kuvunikira mu mabuye ni nahawe umuntu we. Hose navunitse ariko ntakundi burya mu buzima habaho ko ikintu cyose gisaba kwihangana iyo wihanganye ariko ko kuri umusore ndabibona ndabibona ufite imbaraga nyinshi cyane eh burya kwihangana biranesha buri ikintu cyose mu buzima nicyo nabwira abantu badukurikiye mu buzima ifite kwihangana no gutegereza amwe neza nashidikanya ko ibintu byinshi byiza ubigera amakuru ni meza welcome murakoze cyane uyu munsi rero abadukurikiye twageze kuri wa muvandimwe wacu Patrick benshi muramuzi cyane abandi baravuze turi ya muntu namwe muzamusure eh tugiye no gufata ku ruhembo harya niko bavuga eh okay twahageze rero abo twatangiranye urugendo imana ibaho umugisha yeah okay karibu none eh murakoze nandi mondakora amasuku reka mbe ndese eh aho neza amahoro amahoro eh tuni madamu wanyi okay yitwe ingabire hoziyana ingabire hoziyana turabasuye rero uyu munsi ntago mura birya mwenyine nta kibazo turaba makuru se buriya se ntago nk'abantu dusuye abakristo ntago mubanza kutwereka imana uwiteka gitare cy'amahanga uwiteka nyaguhora ku ngoma turagushimye turaguhimbaje tugushimiye abashyitsi beza uduhaye tugushimiye ko wabarinze ukaba ubagejeje ahangaha amahoro ngaho bagirire neza ukomeza ubane nabo ikiganiro tugiye gukorana kibe cyiza kibe ikiganiro cyuje amahoro kibe ikiganiro cy'inspiring abandi bantu muri rusange bihebye abantu bumva ko ibyabo birangiye nyagura ku ngoma rero ngaho bana natwe utugirire neza kandi yicano uyizamure uko bwije nuko bukiye kuko ndabona bafite intumbero nziza ngaho bagire neza natwe twese tukomeze tugire neza kandi na channel yange yitwa Akarabo k'Imana TV nayo yizamure kuko nayo ni channel muzindi nayo ni channel y'umwana wawe ngaho ngira neza na madam ugire neza mu izina rya Yesu Kristo amen amen murakoze cyane muradusenge mudusabira n'umugisha burya iyo ugiye mu rugo rurimo ibiryo ndavuga ibiryo by'amavuta nawe bibasha kugufasha okay uyu munsi rero turifuza kuganiriza abantu ku bintu byinshi bigiye bitandukanye hari abantu bumvishe ko mwabyaye ariko ntago tubitinda kuko benshi barabizi kandi barabimenye ko mwagize umugisha mukabyara ahubwo ndasa nk'umuntu uhera ku byiyumviro cyangwa se ibyishimo buri munsi mugenda mwiyumva gute buru ku mwana agenda yongeraho umunsi hano mu rugo rwanyu mu rugo rw'umugisha ni umunezero udasanzwe tuba twumva ari ibintu byiza kandi tunabishimira Imana kubera ko ubundi urubyaro ni umugisha
Yego. Ibyiza amahirwe Imana ikaguha umwana. Uwo mwana ukabona irimo iragenda imurinda ibintu by'ibirwara bya hato na hato bikunda gufata abana, ukabona arakura, ukabona arabasha kunywa ibere neza. Ni ibyishimo. Okay, ni byiza nibyo kwishimira. Buriya hari nk'abantu tukira abasore cyangwa tukira abajeni tutaramenya uburyohe bwo kubyara cyangwa kuba ufite urugo. Nk'abo bantu wabaye umusore, wabaye umujeni, ni nk'iki watubwira cyangwa se ni nk'ubuhe buryohe cyangwa ikintu kirimo gishobora kuba cyatuma natwe twifuza gushaka? Ikintu kirimo cyo nuko buriya iyo ufite ishami rigukomotseho cyangwa iyo ubyaye ntago ubucitse. Ubundi abahanga muri filozofi bavuga ko uba ukomeje kubaho, niyo mpamvu hari abafilozofi bavuga ngo umuntu ntapfa. Nuko nyine wowe iyo upfuye nyirizina hari ayandi maraso yakomeza gutembera ku isi. Umwana ubyara umwana, wa mwana nawe akazabyara undi, uwo mwana yabyaye nawe akabyara undi, bigakomeza kuba uruhererekane. Ntago rero aba ari ibintu bisanzwe, ni ukuvuga ngo nanjye ubu ngubu mu bundi buryo sinyipfuye, ndakomeje urugendo ku isi. Mu gihe njyewe ntakiriho OG, uyu mwana azakomeza abeho abyare n'abandi bana gutyo nyine ubwo mugenge naba nshaje. Uyu nguyu azacumbukurira aho nari ngereje, nawe akomeza byari nabo yabyaye babyare gutyo. Ibiri positive byo ni byinshi. N'ubu namwe kwa mwansuye ni ukuba ni positive, ibigaragaza ko namwe mwabyishimiye. Hari n'abandi benshi cyane aba diaspora, abantu bari mu gihugu imbere baramfashije. Nibwo bwa mbere nabonye abantu bo mu gihugu imbere banyitaho cyane. Ubundi najyaga nkunda kwitabwaho n'aba diaspora cyane, ariko abanyagihugu nabo rwose batugaragarije urukundo. Uyu munsi se uri mu bantu bemeza ko urukundo rwa nyarwo rukibaho koko? Uru rukundo abantu bavuga rukibaho rwa nyarwo? Biragoye kwemeza ko urukundo rwa nyarwo rugihari, ariko ruriho. Ruriho nubwo benshi babishidikanya, ariko rurahari. Nuko abarufite badapfa kugaragara, nta nubwo bahabwa umwanya. Nabitwa ngo bafite uwo mwanya, abantu baba babashagaye. Abitwa ko ari abantu bakize bafite aho bageze babashagawe n'abantu kugira ngo nabo ubabone, ntabwo bipfa koroha. Ariko urukundo ruriho cyane rwose. Ikindi rero waruvuze ngo urukundo ngo kuruhuza ngo n'iterambere ndetse n'icyizere. Urukundo n'iterambere rero ni ibintu bibiri bitandukanye. Kubihuza rero byo ni ibindi bindi. Buriya umuntu uzabona akubwira ngo afite urukundo, ariko ukabona ari mu iterambere cyane, arakataje. Ubona nawe akataje nk'uko n'abandi bitwa ngo ntibagire urukundo bakora. Biragoye kwemeza ko umuntu afite urukundo. Kubera ko gutera imbere habamo amakata menshi. Habamo kubeshya. Habamo guteka imitwe kugira gute. Niyo mpamvu rero ijambo ry'Imana niryo ryavuze ngo biragoye ko umutunzi yakwinjira mu bwami bw'ijuru. Ngo wabigereranya n'uko intuza ingamiya yakwinjira mu mwenge w'urushinge. Niyo mpamvu rero biragoye cyane kwemeza ko umuntu uri ku nkubiri y'iterambere yaba afite urukundo rwa rundi rw'umwimerere Yesu adusaba. Si uko abantu bafite urukundo batagakwiye gukora iterambere, niba rikora ariko buriya iterambere ry'umuntu ufite urukundo hari aho rigera, riba rifite limiti. Umuntu ufite urukundo nyine we ntago yagambanira mugenzi we kugira ngo abone amafaranga. Arya duke tw'umugisha tukamunyura. Sivuze ko umuntu ufite urukundo adashobora gutunga. Yego. Ariko bitari bya mirenge. Kuko na Yesu buriya niwe twireferaho, niwe munyarukundo mukuru. Yesu se wavuga ko Yesu hari ibintu abantu bigeze bamubona bihambaye? Oya nabyo. Noneho ushatse kuvuga ko abantu benshi batera imbere cyane bagatumbagira nk'abakire bakomeye ku isi nta rukundo bagira? Mbo, kuko ntareba mu mitima yabo sinamenya. Ariko njyewe abongabo wenda nta nicyo nabavugaho, gusa iyo ngerageje gukompara uko bimbwiye, biragoye ko umuntu wateye imbere cyane wageze yagera cyangwa uri ku nkubiri iterambere yaba afite urukundo rwa nyarwo. Gutera imbere bisaba ibintu byinshi kugira ngo utere imbere. Nk'ubu reka nk'urugero, yego, simufite iyi cano Isano TV. Ni Isano TV. Isano TV. Isano TV. Reka nk'uhakagira ugafatika. Yego. Nk'ubu ngubu ukomeje ugakora ibiganiro bituje,
biraho byigisha byinspiringa abantu ntabwo bikurikirwa ariko iyo ugize gutyo ugakubitaho umuntu wambaye ikariso si ibintu biri contraire se vuba vuba abantu bahita babireba sibyo bigaragare ngo uwo ushaka kugira urukundo rwimbitse irinde gukora ibyo bintu uforowingwe n'abantu bake bagudufaranga duke ariko twumugisha ariko nushaka gutunga ibya mirenge ugatunga cyakimodoka kigikaze cyane ugatunga yanzu nziza ubwo nawe urahita ukore urajya mu nzira z'abandi bose bakora ibintu biterekeranye niyo mpamvu ngiyewe rero nange kuba ngiye buri amfite urukundo ndabyemera ndaza no kubisobanurira abantu impamvu ngiyewe urukundo ndukwemezaho reka nk'urugero rwanjye mu ngewe ndu umuntu umwe mu bantu bamenyekanye cyane bafite ubumuga bw'uruhu mu Rwanda yego suko nange ntagakwiye kwambara ubuntu bumeze ukuntu nange ngo nikore ukundi kuntu abantu bagire gute babone ko wa muntu koko nyine nkurura abantu tu nikore ubuntu budashinga buzana amafaranga ibyo bintu nange nabikora ariko narabyirengagije kubera ko mfite urukundo sinshaka gutunga byinshi by'umuvumo ndashaka gutunga byinshi by'umugisha urumva ya ndashaka gutunga byinshi bikeya nako by'umugisha ubivuzeho cyane ndabyumva ariko nzanga nanone kuza gukomoza ku kintu kiriho muri iyi minsi wambwiye ngo turi channel turi gutangira Sano TV ni channel nshyashya ariko twifuza kugeza ibintu bitandukanye ku banyarwanda uri mu bastari bamwe cyangwa umwe mu bantu nashoboye kuba nahamagara ntabwo twari tuziranye nubwa mbere nje nawe duhuye nahamagaye ndakubwira nkorera igiteleviziyo yitwa gutya na gutya nitwa Kennedy ndifuza ko twagera ni kiganiro ntabwo wigeze ungora warambwiye ati ni ukuri niyo ntaba nafite umwanya ndagerageza ariko tuganire hari benshi uhamagara akabanza akakubaza ngo ukurikirwa n'abantu bangahe sibyo undi agaca hirya ku ruhande ngo buriya ngo nubwo nibi byose urabizi muri uyu muziki nyarwanda cyangwa muri iyi si urwo rukundo wowe ufite rwo kumva kudakwiye guca umuntu ibintu cyangwa ngo umugore agoze umunyuze ku ruhande umwereke kudahari kandi uhari kandi ukemera no kwigomwa nk'uyu ubungubu watubwiye ko twanakererewe natwe gukererwa si twe byaturutseho twayobye n'amarezo agenda tubana ikibazo twari dusanzwe iri mu masuku unavuga ko ugiye kuhita ugenda ariko aya masuku turavana tuyarangije urwo rukundo nubwo bumuntu kuri wowe bwo kutagora abantu urukundo wereka abantu ariko twenshi benshi muri twe tutakwereka nemeza ko mu nzira ugenda abantu bose ntabwo ariko tukwereka urukundo ese wowe ubifata gute ese kuki wumva ko ubwo bumuntu n'urwo rukundo rukwiye kuguganza mu mutima wawe ukumva ko waruhu wari we wese uri hejuru n'uri hasi n'uciriritse eha urakoze kumva icyo kibazo ibyo bintu nange nabitekerejeho ibyo bintu bifatira umwanya bituma njya nahantu ndi ndaryama ndatuza ndatekereza buri ankunda kuryama nkatekereza ntekereza nimba abantu bose tubona bafite umutwe bafite amaguru n'amaboko nimba ari abantu nkanje n'ubu ntago n'ubu ni ibintu nyibazaho ndacyatekereza nimba abantu twese uko tumeze uko tugenda nimba turi abantu kimwe ariko ndimo ndagenda nsatira igisubizo yego ntago abantu twese turi kimwe tufita tuva amaraso amwe ariko nasanze abantu nubwo tuva amaraso amwe tukaba dusa tugeze gute ariko turatandukanye yego niyo mpamvu ushobora kubona umuntu rimwe na rimwe agenda afite nubwo bwiza ukibeshya ko ari umuntu kandi muri we atari umuntu ntabwo ngende muri ya myumvire ya baba filozofi bavuga ngo ari umuntu ngo ari imuganga ishobora gupfa ikazazukira mu muntu wena gakavuka muri we afite kamere y'imbwa agakora ibintu nk'iby'imbwa kandi ari umuntu oya ariko nemera yuko twese uko turi ntago nge sinumva uburyo uki umuntu ashobora gufata undi akamugirira nabi akamwica kuri njye iyo mbitekereje numva ari ibintu by'indoto bitabaho urumva kuko ariko kubera ko mfite abantu benshi bafite ubuhamya bagiye batubwira ati ibi nibi ndabyemera pe ariko uba wumva ari ibintu by'indengakamere n'ibindi bintu ukabona umuntu afashe umuntu akoresheje umuntu yararangije aramwambuye ukibaza ibyo bintu uyu muntu azi ko uyu muntu wundi akoresheje nawe ari kimwe bari kimwe bava amaraso amwe n'ubu na ibintu ndimo kuvuga ntabwo ubwonko bwanjye ubasha kubishyikira neza ndakibaza ibintu byinshi
kukingengira urukundo naboneretse urukundo bakanyereka ko ari abantu ariko nyuma bakanyitura inabi kuko yewe yereka nkubwiza ukuri nge nazamuye abantu benshi yego no muri uyu muziki nerekereye abantu bari hasi hasi cyane ariko bintungura iyo mbona umuntu we uwo nerekereye ashaka uburyo bwo kuba ya yanyereka ko ndi umuntu uri hasi ni we yamara kuzamuka kanyereka ko ndi umuntu uri hasi ni benshi ukabona bo nta rukundo bagera nyine bo bari bameze nk'abanyugamye mu banyere bambaza inzira ni iyi ngiye namara kubereka inzira ukabona ragiye ariko simbarenganya kuko ngiyewe uko ndi nduwo ndi we kandi nzakomeza mbuwe imana ishaka kumba we ibyo abandi babyigane bakorere amafaranga abo bakayo mayitaje bagura ayo mamodoka ahenze bagire gute I don't care ngiye icyo nzi nuko icyo nshaka mpirimbanira ni ijuru kuko hano mwisi nta mahoro yuzu yahari wapi buriya reka nkubwire sano yego sahizi none umuntu ashaka gufata akaguhereza igipfurumba cy'amadolari wenda nk'amadolari miliyoni 5 z'amadolari ibi bintu murimo muratekereza mwahita mubona ubuzima mwari murimo mukahita mwibona nk'abantu batari buzuye nanjye niko nibona uhita ubona wari igice nanjye niko nibona ushyize bitanu mu mufuka oya uhita utekereza ese ubundi ibi bintu ko nabihirimbaniraga nkaba mbibonye ubundi nkora iki ese nimara kubikora ubundi nzamara iki uhita usanga mwisi nta cyiza cyayo wakorera miliyoni ku munsi wagenda mu kimodoka kidahenze nta kintu bimaze pe reka nkubwize ukuri yego ngiyeho nigeze kujya ngira gutya buri munsi nkajya nk'ahantu kuri stage nkakora nk'100,000 yego by'amanyarwanda wenda ntago ibyo mfite ari ibya mirenge sindanagura niyo modoka ariko nagerageje gutunga ku mafaranga yego ariko uko nabibonye nagiye ngendana n'abantu bafite imodoka bafite ibibazo nanjye ku mafaranga nagiye ngira nabonye nta mahoro nigeze mbiboneramo ahubwo amahoro nagiye nyakura kuri Kristo amahoro yuzuye ari kuri Yesu urumva ikiruta ikindi ibi bintu mukora natwe ibyo dukora tubikora no rukundo ubundi twikomereza ubuzima dutunge bike by'umugisha kuruta byinshi by'umuvumo ndumva ari byo byiza ndumva ari byo bya mbere ari nayo nama naba reka tubwire bari abandi bantu nabo bakoresha umwanya bafite bakarya imitsi y'abatoya urugero harimo nk'umuntu ushobora kubona nkawe cyangwa njyewe ndi umuntu uciriritse uri aho ngaho bitewe n'icyo mbonamo ukankoresha kugira ngo nsaruremo icyo maze kunsaruramo kikaba igihaza inda yawe ukanyibagirwa cyangwa se hakabaho no kwirengagiza abo ngabo twababwira iki kuri uyu munsi bariya icyo twababwira nuko twababwira ko ibyo bakora atari byo kandi nge bari abantu yo mbabonye mba numva narira nkarizwa namarira yakababaro kuko mba ni nkuko ni nka kwa kundi ufata umwana ukamuhereza umugati yego wa mugati wawe umuha ukaza no kumujisha ukambwira ati wampaye ngo umuntu umugiriye neza amaje kugira iyagera aho kugira ngo akugaragarize ko akwituye neza ahubwo washatse kugira gute kukwitura inabi bariya rero kuri nge ku ruhande rwanjye mbabara nk'injiji bafata nk'injiji za nyuma na nyuma kuko umuntu utagira urukundo wese burya nta kintu aba ari cyo none se mu buzima busanzwe bwa buri munsi hari abo wabashije kuzamura hari abenshi bakugannye bagera ku nzozi bari bafite uyu munsi nemeza ko abenshi wenda muvugana cyangwa mutavugana ese byibura mu bantu wazamuye ni nk'inde muntu ufite ikintu wibukiraho kirenze icy'abandi oya na mbo ntago nabavuga kuko abo nazamuye bose nta wigeze abinyereka ahubwo abo ntagize ikintu nerekeramo nibo bafite icyo bamariye abizamukiye bisanzwe tu nka bano ba Karalise Karasira mbo nagiye kumva nkumva barantunguye bambwiye tudukora n'indirimbo ibyo nibigaragaza ko bo ushobora kugira neza umuntu uyu munsi we ntayikwitura ariko ukayigirirwa n'abandi bantu mutigeze muhura mu buzima mutigeze mukomunikana cyane ukomeje kuri Clarisse Karasira nshaka kukubaza ni we waguhamagaye cyangwa ni wowe wamushatse nabonye mwarakoranye indirimbo nziza cyane nzi ko abanyarwanda benshi bakunze ese ni wowe wamusabye korabo cyangwa ni wowe wamuseho ryari mwana eh iji yayinyweho ryari kunaherutse turutsenga tubyagize bite asa ubwo muzana ji y'igice byagenze bite niko mama byagenze ute kumwazanye ji y'igice
aho nzongera gupfa gusenga mpumirije umuntu wanyweye jinini aki ibintu birimo inyigisho niwe wanyweyeho none se niba twaturimo gusenga yanyweye wite cyangwa ikirahure kiravu hari kiravu akose yaviriye ariko ngo iji bayizanye yuzuye ariko ngo ntabwo icyo harimo umuntu buriya buriya ni satani watwinjiriye ayisomaho turi gusenga ayayayaya ahubwo se wayinyweye ngo mburi burakinyerera mu cyamba Rezi kuki mwumva kuri nje wayinyweye kandi nanjye nari ndi gusenga afata makuru oya narindi gusenga ahubwo ibirahure byanyu birava birahure byacu nibizima muri make ya buriya abantu bari kuri kamera bazaturebera umuntu wankweye kuri yiji tuzabimenya muri comment muzamusigemo ndumva twitanye ba mwana twaturi ariko buriya hano haciye ha gasomo buriya nanjye nzabirebera kuri kamera haciye isomo haciye isomo ko buriya gusenga bigira uburyo bikorwa mushobora gusenga umuntu akabinjira nakabataka akabakubita nje musenga hagire n'umuntu ureba cheri rero ninjya nsenga uje ureba cyangwa nusenga ndebe ibintu ni oya ntago nasenze nsoma none yasomagaho bivuge ko agakiza ke gatangiye kujabuka oya ikarikari kagakiza kanje karasendereye ngo tujye dusenga turebe ubwo ngubwo nyine niwe wasomye Umva tuzabireba muri kamera bazatubwira umuntu wasomye iri yaje kugira ngo tuzabimenye twikomereze turaza kubiganira ho turebe na muri kamera turebe umuntu wayinyweye bisigure ko gusenga twese duhumirije atari byiza kuko n'umuntu ashobora kuza akahita atwara amafone hajya abaho umuntu ukanura aturebere cyane none se ni habamo natuzanira twinjiriza abadayimoni kuko watari mu mwuka wacu none se umuntu aba yagiye gusenga ajyanye n'abadayimoni n'ubundi muba musanzwe mubafite twakikomereza twa tugeze kuri Clarisse Karasira nari ndimo ndabaza karagaciyemo mwihangane Clarisse Karasira ni umuvandimwe mwiza yego ni umuntu ugira urukundo cyane ndanamushimira cyane cyane ni ibihe byiyumviro wumvishije byo gukorana indirimbo na Clarisse Karasira byiyumviro ni byari byiyumviro byiza cyane yego gusa byanyeretse yuko ibintu avuga ari nabyo akora yego ariko bitandukanye n'abandi bantu bajya baririmba urukundo ariko ugasanga bari ntaga urukundo bavuga ari ibyo bavuga mu rukundo ari byo bashyira mu bikorwa yego ugasanga aririmba urukundo ariko ugasanga ni umugambanyi ugasanga ni umuntu uraho wanga abantu kandi urukundo ntirobanura urukundo ntirureba ikibi ku muntu no kuvuga ngo uko bisa kose ese hari undi muhanzi mu Rwanda wigize ugerageza gushaka kugusanga kugira ngo mukora n'indirimbo wenda mu bastari barahari benshi barahari cyane nabo tukibinoza ariko ubu nta intumbero nari mfite mbere nyishaka kumenyekana ubu ntagare yo nyifite mbere nari mfite intumbero yo kumenyana n'abastari tugakorana ibihangano ariko ubu ntagare ibyo ubu ngubu icyo nashaka nuko abantu bamenya baramenye wenda sindagera aho mba umustari cyane ariko nabonye ibi bintu byo muri ubuzima bw'isi kwipanika ugahora urarikiye ngo nzakorane nuriya ntago wazishima reka nishimire ibyo nagezeho nimbona n'ibindi nzanezerwa kurushaho ariko ubu ntago ariyo ntumbero niyo gukora umuziki wanjye ku giti cyanjye nkita ku muryango nanjye nkiyitaho muri rusange ariko aho ngeze numva ko niyo baba ari abantu igihumbi bankurikirana nta kibazo ntacyo bintwaye no kuvuga ngo mbere waje mu muziki ushaka kumenyekana uyu munsi waramenyekanye ntago ugishaka kumenyekana ushaka noneho gukora ibitunga umuryango wawe ambo kumenyekana byo ndabikeneye ego ahubwo nabonye uhora umuntu ashaka kugera kure bikubuza umwanya wo kwishimira ibyo wagezeho ugahora urarikiye ibintu biraho ngaho kandi umuntu azapfa kanasiga
cyangwa se ibintu nyine bidafite agaciro niyo mpamvu rero ibyo nagezeho reka mbyishimire ahubwo ngerageze gukora ibyanjye nange baza abantu bazagira abahanzi bazagira intumbero yo gukorana nange naga ari njye uzajya uhora mbiruka inyuma imana igushyigikire kandi n'abanyarwanda numva ko ahanini ni twebwe hari ikintu njye nsaba abanyarwanda uyu munsi hari abantu benshi dufasha hari runaka dushyigikira hari n'undi tuzashyigikira ariko ni gute tudashyigikira Patrick mureke dukurikire ndetse kuko ni umuntu ufite ubuhamya bwiza ufite ubuhanga ufite ubutumwa bwiza muri Yesu ndetse nyuma y'ibyo byose afite ubumuntu bumurika bwana kumurikira kandi bushobora kugira icyo bukwereka no mu buzima busanzwe ikimomo mupfana iki eh kirabiranya ko numva mujya kugirana akantu ko kuvuga hari kintu mupfana sobera dupfana iki numva ko ntacyo dupfana usibye kuba duhuje ubumuntu cyangwa se umutima Aya kuramukurikira cyane. Mbo buriya ndamukunda ariko ntabwo mukurikira. Uramukunda ariko wamukunze utaramubonye. Burya hari umuntu wamukunze waramukurikiye. Hari umuntu uza mu buzima bwawe hari abantu n'urugero hari igihe ikintu cyiza mu buzima bwawe. Waramurose. Ntabwo ari ukuri. Rero wamukunze waramukurikiye. Reka banze umve. Nuvuga ngo hari igihe wisanga ikintu buri gihe ahantu ugiye ugasanga icyo kintu utaragikurikiye ahubwo kuko ari kihora ubona. Ari cyo gihora kiza mu maso yawe bikaza kurangira ugikunze ariko utaragihisemo. Yego. Ibyo bintu ko numva nabyo binshanzira. Nese ubukintu wahora ukibo wabona hafi hari radio imwe yo mu Rwanda tudashatse kuvuga ihora icuranga indirimbo n'urugero mbere igacuranga indirimbo imwe y'umuhanzi umwe nk'iminsi inshuri 10 iyo wahoraga wumva iyo radio nta kindi byagusabaga ubishaka utabishaka gufata ya ndirimbo ahako urushinge ruba rwimuka ushatse wahindura hari igihe uhasanga ibyiza Aha, ubwo no kwa Rock hari yisekera biranya kubera ko ashaka nyine gukura biranya abanyarwanda cyangwa ashaka kubinjira. Reka nkubwire. Buriya hari ibintu tujya dukora twiyita abastari. Nawe duhuye gutya naye mubwira. Hari ibintu tujya dukora dushaka kugira ngo twubake izina. Ariko tugabikora mu buryo bw'amafuti. Ntago waba ushaka kubaka izina urabona nka kare agatipe ngo ngukise ngo ni Samson, nimba ni Samuki nimba ari iki? Samuso. Urabuzina. Aya karada. Ngo ni Samusundi. Ugiye nizina ukifata kwita Samusundi ngo kirabiranya ukiyita ngo ni hari nuwo nigeze kubona ngo yita rusoferi ngo kugira ngo akunde yubaka izina sibyo nuba ngo hari ubyiyita ushaka kugira gutestinga chance ngo trying a chance ngo urebe ko bizakora wagira amahirwe ukabona birakoze cyakizina wiyamamajeho utangira uziko bitazafata ugashiduka byafashe ibyo bintu rero biba bibi byaba byiza abahanzi bo mu Rwanda bagiye biyita ibintu byiza ukita karabo k'Imana ukita kanuma k'Imana nkuko niyita karabo k'Imana none se izina n'umuntu bihurira he izina n'umuntu naho bihurira ariko bano bastari bo mu Rwanda bagenda biyita ibizina kumva umuntu ngo yise ngo ninde ngo ninde ngo ninde sinshaka kubijyamo nawe ngo muri make yakira kujyana bifu nabo bantu kirabiranya muri make ku rwego rwabo ni nabakire kundusha ariko ijambo mvuga ibintu ibitekerezo mfite nshobora kuba ndenze ku bwenge bafite ariko rika nkubwire tukiraho ngaho urasenga imana saba imana imbabazi gutese uremera gusaba imbabazi imbabazi z'ikibanze umbwire okay ariko uremera gusaba imbabazi n'utsindwa nta kibazo okay uravuze ngo bani nabakire kukurusha atari ko ufite ibitekerezo hari binabarusha ariko ngiye mu buzima nzi nibyo nzi ubutunzi budasaza ni ibitekerezo ubutunzi budasaza ni ukubana ubutunzi budasaza ni uguca bugufi ubwo butunzi urabufite uri yafite imodoka utayifita kurusha iki ntacyo ndavuga ibyo abantu bakunda kurebera inyuma ariko se abantu kuko dukwiye kurebera inyuma ubutunzi bw'umuntu Oya nyine ntago waburebera inyuma ariko abenshi niho barebera. Wowe urumva ko kubivuga niko nibyo byanyabyo ariko abenshi barebera inyuma. Hari n'umuntu ushobora kumva mvuze iryo zina ngo ratwatakira umuntu wacu ngo yarakomeye ngo yageze yagera ngo ni umuntu ngo muri jendi bakibagirwa ko nawe yabaye umwana. Nizibikazaramagi. Rero hari cyo bitubwisanzure bw'umuntu bwisanzure bw'umuntu bwisanzure bwa rubanda
nukufuga igitekerezo cyawe ukakivuga ku muntu ariko utavu ngaye bano bantu bakunda kuvuga ku bandi bantu muri government oya ubuyobozi bwose bushyirwaho n'Imana yego ubwo rero abayobozi bo na abantu dukwiye gukunda tukanashima ahubwo twebwe ubwacu nk'abantu bakora ibintu bya entertainment akaba ari twe ari bo tuvuganaho naba nkozi kosa umwe akanyebura n'unda akanyebura gutyo ariko ibindi biri yabindi byo oya Okay ni byiza twikomereza ku cyatuzinduye twaganiriye kuri byinshi tuganira uburyo Imana yakugiriye neza hari byinshi abandi bavuze ntago dushaka kubisubiramo ariko uyu munsi nk'uyu munsi mu gitondo ni nk'iki kintu mu gitondo watekerejeho kibyuka atekerejeho yeah Yerekanwe ubwiza ukuri kugira ngo utajye wondana gusuzuguye. Barangiye bino bintu mujya mukunda kubaza abantu mu mashowbiz. Nge ntago ari ibyanjye pe. Ngo watekereje icyo kibyuka, wari iki, wageze gute, wambaye iki, hari nabo nge numva baza ngo wambaye karisisa gute. Reka. Nge ubwenge bwanjye ntago bujya muri ibyo bintu. Ahubwo wewe mbaza uti ufite iyihe ntumbero. Mbo uburi uzi impamvu nashaka kubaza ngo muri iki gitondo nyine nk'umunsi gitondo cyari kimeze gute nifuzaga kumenya ese Patrick igitondo kiwe iyabyutse cyangwa se runaka burya si ngombwa gufuka singa kuri bya bindi byose ariko hari ibintu abantu bakeneye kumenya bagukurikira ati se Patrick igitondo cye kiba kimeze gute nk'umukozi w'Imana uwo muntu ushaka kubimenya bazaze tuganire mu rugo atari ibintu ushaka gukira ku mbuga nkoranyambaga ubu ntago nongera gushaka ntago nshaka kuzongera gufata ubuzima bwanjye ngo mbugire public ndashaka kubugira privé ibyo abantu babonye nakoze mu minsi ishize no ntago bizongera ndashaka kubigira privé ahubwo ikintu ubintumbero mfite ni nkizo Rock Dube yari afite ni nkizo Bomare yari afite ni nkizo bano ba Nelson Mandela bari bafite ni nkizo ba bano bantu uyu nguyu waje mu Rwanda uririmba rege nuwahera Alpha Blonde ubu ngiye bitekerezo mfite ubu ngubu ni ibyo gukora ibintu byubaka n'ikiganiro mbonye nka kibyaza umusaruro nkavuga ibintu bifasha abantu nago ngiye nshaka kuzajya muri gukora izi showbiz z'imikino nk'izo njya mbona iyo ngiyo za Kigali bajya kubaza abantu kubitangaza makuru bakabaza ibintu bidafatika ibintu umuntu bakamubaza ikintu igitekerezo mujije nticyakuba ku muhanda nicyagira gute turashaka rero nk'ubu urabona abantu bafite umugabo w'uruhu hari igihe cyacu cyatakaye ariko gitakara kubera abantu abantu baratuvuga nabi bagira gute muri iki gihe rero twabonye amahirwe yo kugaragara yego ntabwo twe dufite umwanya wo kubazwa biriya bintu nk'ibyo wabaza umwana wakuze arya amagi n'umuninuza n'ifiriti ahubwo twe turashaka kubaka ibyo tutigeze twubaka mu gihe gishize Okay noneho Patrick ni izihe ntumbero afite kugira ngo n'abanyarwanda izo bashobora kuba bamufashamo bari mu Rwanda cyangwa bari hanze y'u Rwanda kugira ngo tumushyigikire intumbero mfite intumbero mfite niyo gukora ibintu by'ubutwari abandi bananiwe gukora benshi yego ndashaka kuririmba ibintu byubaka abanyarwanda n'abandi bantu muri rusange ku isi ndashaka gukora ibintu abandi bantu abandi bantu badakora sibyo kuko abantu urasanga umuntu ari hariya kubyinda yamunaniye arimo araririmba ngo ibiki arimo araririmba ngo ibiki ngo kugira gute ngo kupfa biki bisinzi ibintu mba numva ni kubyinda ibara yamunaniye ni ibara yamunaniye ntago waba uri umuntu muzima ufite ubwenge ngo uje kuririmba uruntu rw'urushegura aho ngaho uri umuntu ufite ubwenge kandi ukajya mu bantu kirega ngo uri umuntu muzima umuntu abameze nk'uwapfuye ahagaze ariko ni iterambere nta terambere ryo kwica abandi bantu bundi ngiye buri ariko ngubwire kandi n'abantu ari byo bakeneye kumva ibyo abantu bakeneye buri yange ntureba nuko buri yangewe nuko nagize amahirwe nk'abo muhanzi iyo hari ibintu ngiyewe umuntu atapfa kuvuga ngo mpfe kumwihanganira prison zirahari prison aho bafungira harahari hari abantu ngiye bata bundi reka nkwereke kandi ibi bintu mvuga na leta ibyumve ndakeka ko leta yacu ikunda abaturage hari ukuntu ushobora gufata umuntu ashobora kujya hariya akaririmba ikintu cy'igishego yego yaririmba cya gishego
wa muntu waje kwenjoyinga icyo gitaramo cye agahita ataha yagera mu nzira gahura n'akana k'imyaka 5 agahita gafata ku ngufu kabitera ninde ni wa muntu wa muzamuye ibitekerezo byo kugira ngo ajye gufata wa mwana